kwishimwa, ushobora no kuba wararise, ariko turashimira Imana itaturekera mu marira, itaturekera mu marira. Niyo mpamvu yavuze ngo nubwo wabona ibikomeye, njya nimura imisozi itabimenye nkayubika. Haleluya! Ijya yimura, ijya yimura. Aho harimo inkingi ivuga ngo kugira ngo ugere ku ishimwe ugomba kwihanganira ibibazo. Kugira ngo ugere ku ishimwe ugomba kereka wowe byikuyeho. Yesu nashimwe. Reka rero uyu ni umunsi wa gatanu, ni igiterane n'ubundi cya kitorero, ariko n'ubundi gishorewe na Rabagirana, sibyo Rabagirana? None rero reka dusome. Muri abahanga mufite intego, kandi intego ni nziza. Kugira intego mu buzima bigira umumaro. Haleluya. Ndagira ngo rero dusome intego yo kuri uyu munsi wa gatanu, iboneka muri Zaburi. Amen. Zaburi, some Zaburi ya 78. Zaburi ya 78, murongo waho wa 4. Zaburi ya 78 murongo waho wa 4. Haravuze ngo ntituzabihisha abuzukuru babo, tubwire ab'igihe kizaza ishimwe ry'Uwiteka n'imbaraga ze n'imirimo itangaza yakoze. Haleluya. Ite dusoma muri Samweli, igitabo cya kabiri cya Samweli, ibice byaho bitandatu murongo wa 18. Dusome mu izina rya Yesu. Igitabo cya kabiri cya Samweli, ibice byaho 6 murongo wa 18. Haravuze ngo Dawidi amaze gutamba igitambo cyoswa n'igitambo cyishimwe yuko bari amahoro, asabira abantu umugisha mu izina ry'Uwiteka Nyiringabo. Amen. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Tugiye kureba inkingi 7 zo kugera ku ishimwe. Inkingi 7 Dawidi yubatse kugira ngo agere ku ishimwe. Ahandi turaza kuhareba nyuma. Haleluya. Icyambere, Dawidi ni umwe mu bantu bageragejwe n'isezerano, kuko Imana ivugana nawe, yavuganye nawe, cyangwa se yimikishwa amavuta. Hagati y'igihe Imana yamuhereye isezerano n'igihe yimiye ingoma harimo imyaka 38. Bivuze ngo yahanganye n'ibitero byamunaniza kubihagararamo imyaka 38. Iryo harimo icyambere kivuga ngo kugira ngo ubashe kugera ku ishimwe ryuzuye harimo inkingi ikomeye yo kutivumbura. Iyo wivumbuye ubivamo, kandi wivumbura ku nkono Ukarara ubusa. Yesu ashimwe. Ijambo rya mbere ni ukutivumbura, ugategereza wihanganye. Bibiliya ikavuga iki? Ikavuga ngo kwitonda ukarindira byemeza umutware. Ugomba kwihangana niba ufite isezerano ry'Imana kugira ngo rizareme ishimwe, nuko ugira umutima wihanganye. Iyo utihanganye uratsindwa, kandi nta shimwe ry'uwatsinzwe, nta gihembo cy'uwatsinzwe. Imana izagororera uwatsinze, uwatsinzwe ntabwo azagororerwa. Ndashimira Imana ko hari abantu bakomeje kwihangana kugira ngo Imana ibane nabo. Imana igukomereze amaboko kugira ngo ishimwe ryawe riboneke. Imana iguhagarareho kugira ngo nawe uzashimane n'abandi. Haleluya! Aha, kabiri, Dawidi ibyo byavuzwe n'Imana yari abizi neza ko byavuye ku Mana. Ibintu bya Dawidi byavuye ku Mana. Haleluya. Kubera ko ntabwo yishizeho. Aho harimo inkingi ya kabiri ivuga ngo kugira ibihamya biguhamiriza ko ibintu utunze byavuye ku Mana. Haleluya. Dawidi ngo Imana ihamagara Samweli ikamubwira ngo genda ujye mu rugo rwa Yesayi w'i Betelehemu, namaze kwibonerayo umuntu ufite umutima umeze nk'uko shaka. Haleluya. Ngo arahaguruka aragenda yerekera i Betelehemu kwa Yesayi. Anagezeyo ntiyakubitana na Dawidi ako kanya, abanza gukubitana na ba Aminadabu, abanza gukubitana na ba Shama. Yego, ariko Dawidi aza nyuma kandi yimikishwa amavuta, kandi ari we muto. Aho harimo ijambo rivuga ngo kuza nyuma kwa Dawidi byasobanuraga ko ari we Imana yarobanuye. Rero ugomba gutunga ibihamya by'uko ufite umuhamagaro, ko ibintu byawe byavuye ku Mana ishobora bingahe byose. Haleluya. Gatatu, ndihuta, ndashaka ko dusenga abarokore. Haleluya. Imana tuyihereze icyubahiro. Icya gatatu, inzira y'ubutayu yaramugoye. Inzira y'ubutayu yaramugoye. Mwibuke ko yamazemo iyo myaka 38 yibera mu ishyamba, ajya mu butayu bw'izini, ajya hehe, agenda ahindura aho yihisha kugira ngo arebe ko bwacya kabiri. Aho harimo inkingi ivuga ngo kugira ngo ugere ku ishimwe ugomba kwihanganira ibibazo. Kugira ngo ugere ku ishimwe ugomba kugira umutima wihanganira ubutayu bwawe. Nubwo ubutayu burushya, ariko ugomba no kugira imbaraga zo kwihanganira ubwo butayu kugira ngo Imana ihagararane nawe. Haleluya. Yewe we. Aha. Inzira y'iki? Y'ubutayu. Kane, imyambi ya Sawuli. Imyambi ya Sawuli. Dawidi niba hari ikintu cyamugoye ni ukuraswa na Sawuli. Sawuli yaramurashe amukurikirana mu butayu. Ntabwo ikibazo rero ari uko wahagarara abantu bakakubona uhagaze, ahubwo imbaraga ziri mu kwihanganira imyambi. Imbaraga no gutsinda, aho harimo inkingi ivuga ngo kudahangana na Sawuli wawe, kuko nicyo gipimo. Kugira umutima ukurinda guhangana, kubera ko Sawuli nicyo gipimo. Sawuli ni igipimo Imana yemera ko kandi Sawuli ahagarara n'imbere yawe. Hari umuririmbyi yaririmbye ngo ijya yemera ko bitugeraho. Aho harimo ijambo rivuga ngo ugomba kwemera ko igipimo kikugeraho, ariko kandi ukanahagararamo neza, Imana ikagukomeza. Haleluya! Imana ifashe tuze kubigendanamo. Gatanu, ibitutsi by'urucantege, ariko arakomeza. Dawidi yahuye n'ikintu cyitwa ibitutsi by'urucantege, ahura n'umugabo witwa Shimeyi, aramutuka kajya amucunaguza ngo wataye shobuja ujya he, wamusize ute, aramusuzugura. Cyo ni icya kangahe? Gatandatu, inzara yo mu butayu. Yagiye gusaba imitsima, yagiye ahantu bita Inobu kwa Himeleki, ajya gusabayo imitsima, akubitanirayo n'umugabo mubi cyane witwa Dowegi. Ngo uyu Dowegi ngo aramwitegereza, areba uko asaba imitsima, ngo urugendo rwari rwamugoye, ngo arangije aritegereza, amureba ukuntu asaba imitsima, aravuga ati nakubonye sha, ubutayu buragucanze, nakubonye. Ngo ariko Dawidi nawe yari umuhanga, yibwirira Himeleki ati wowe kabyara we, umbarize Uwiteka niba uru rugendo ntazarugwamo, umbarize Uwiteka niba yavuganye na Samweli ikamubwira ngo anyimike, igikomeje gahunda yo kungabira ubwami, uyimbarize. Ngo amugishishirize Uwiteka inama, amuha n'inkota yicishije Goliyati, amuha agacuma k'amazi, amuha ku mitsima, akomeza urugendo. Aho harimo ijambo rivuga ngo, cyangwa harimo inkingi ivuga ngo ugomba kudaterwa ubwoba n'inzara. Inzara ijya iboneka, hari igihe amapfa acana, ugomba kubaka inkingi yo gukomera no mu gihe cy'inzara. Igihe cy'inzara kijya kibaho, ariko kugira ngo ugere ku ishimwe ugomba no kunyura muri icyo gihe nacyo ukagihagararamo neza. Cya karindwi, icya kangahe? Icya karindwi, Dawidi cya karindwi yahuye nacyo kandi gikomeye, ni ukubona uburyo bwo kwica umwanzi we ntamwice. Yabonye opportunité nyinshi zo kwica Sawuli. Ndetse n'abahungu be bakamubwira ati we ugize amahirwe, Imana iragutabaye, dore umubisha wawe Imana iramuguhaye. Ni ukumenya kuvangura amajwi. Aho harimo inkingi ivuga ngo kugira ngo ugere ku ishimwe ni ukumenya kuvangura ijwi ry'Imana n'iritari Imana, n'iritari ry'Imana mu gihe cy'urugendo rwawe. Kuko ushobora kumva ijwi rikuroha mu mwobo. Baramubwiye ngo dore ubonye amahirwe, umwanzi wawe Imana iramukugabije, nta kindi wowe nushake ntumurambikeho ibiganza, wowe duha uburenganzira turamutikura rimwe gusa agwa aho ngaho, ubundi tuyobore nta bindi. Yewe we, Dawidi ngo arabareba, ngo arabitegereza, arababwira ati reka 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 reka, biragatsindwa n'Uwiteka kurambika ibiganza ku muntu Imana yasize, biragatsindwa. Aho harimo ijambo rivuga ngo ugomba kumenya uburyo urwana, kandi ukamenya no kuvangura amajwi. Amajwi yose aje ntabwo ariko abavuye ku Mana. Opportunité zose ubonye, okaziyo zose ubonye, ntabwo bisobanura ko ari Imana ibiguhaye, ahubwo umwanya ubonye ukwiye kuwusengamo Imana kugira ngo wakire ijwi ry'Imana nyirizina rigushyikiriza ishimwe ry'Imana. Imana ni ishimwe, Yesu nashimwe. Kubwira ab'igihe kizaza ishimwe ry'Uwiteka n'imbaraga ze. Ab'igihe kizaza bakwiye kumenya ko urugendo tugenda ntabwo ari ahantu harambitse gusa, harimo n'imisozi, harimo no kugeragezwa, harimo no kuraswa, harimo n'ibibaya, harimo n'imisozi, harimo n'amabuye, harimo n'amahwa, harimo n'ahaterera, harimo n'ahagorana, harimo n'ingorane. Ariko turashimira Imana itubereye amaso, ikatugirira neza, haleluya. Ab'igihe kizaza bakwiye kumenya ko urugendo nubwo turugenda harimo intambara, kandi Imana yaratubwiye ngo muzaca mu mazi ntabwo azabatembana, nimuca no mu muriro ntabwo muzashya. Birasobanuye ngo nubwo tugeragezwa ariko Imana itubambiye ihema. Haleluya. Tuyihereze icyubahiro, twongere tuyihereze icyubahiro. Feke edome salo kite sone menima eva kiseto denike sinimini wi leva adome pistiki sefonima pa azene kise kose mini pa. Abigihe kizaza bakwiye kumenya ko mu rugendo harimo ibitugora. Umuririmbyi aravuze ngo mu rugendo ntabwo nabimenya rwose, ariko zikonza bimenya, kiturizwa n'ibyago biriho kandari byo mu gihe. Ayiwe ni kuki turizwa n'ibyago biriho kandari byo mu gihe. Ni kuki turizwa n'ibyago biriho kandari byo mu gihe. Icyo wamitiye mono kugira ngo nzagere mu ijuru amahoro. Ayiwe, icyo wamitiye mono kugira ngo nzagere. Icyo wamitiye. Haleluya, haleluya. Ab'igihe kizaza bakwiye kumenya ko Imana ikunda abayikunda, kandi abayishakana umwete bazayibona. Imana yaravuze ngo izaduhembura. Tumaze kabiri ku munsi wa gatatu azaduhagurutsa kandi tuzabaho turi imbere ye. Haleluya. Uwo turi kumwe natere haleluya ndayimuhaye. Fela celeberia sala gaibihi shelemeni ya sakosa kide baiba hene boza kiki sahodi bi mena seloke tete di menema peke si alaha bini wiz shene adoki takute kide fo me adita sone penima foke pazi niwi. Abigihe kizaza bakwiye kumenya yuko hari n'igihe tunyuramo tugahura n'ibidukanda, ariko Uwiteka akatubambira ihema. Niyo mpamvu yavuze ngo ahari kurira kwararira umuntu nijoro, ariko bwacya mu gitondo impundu zikavuga kugira ngo ugere kwishimwe, kugira ngo ugere kwishimwe. Hari n'igihe uba wararize, hari igihe uba wararize kugira ngo ugere kwishimwe. Ushobora no kuba wararize, ariko turashimira Imana itaturekera mu marira, itaturekera mu marira. Niyo mpamvu yavuze ngo nubwo wabona ibikomeye njya nimura imisozi itabimenye nkayubika. Haleluya. Ijya yimura, ijya yimura. Ijya yimura, ijya igira ite? Ijya yimura imisozi ikayubikana uburakari. Ndashimira Imana yamanukiye ahangaha kugira ngo yimure imisozi. Tera haleluya. Paya sika sopa fona azinigise pa shela adandostikisipaibe enese kosipa. Mu rugendo rwo gushimira Imana, Imana igiye kurema yandi mashimwe. Imana ije kurema, ije kurema, ije kurema. Haleluya. Erazala ganso bene happy waspi. Kuko mu rugendo rwo gushima, gushima ni urugendo rwa gatatu ruhamagara Imana. Urugendo rwa mbere ruhamagara Imana ni mu kwera kwayo. Niyo mpamvu yavuze ngo uwo mbana nawe ni umuntu ufite umutima umenetse uhindishwa umushyitsi n'ijambo. Aho ngaho Imana irahabonekera. Urwo ni urugendo rwa mbere. Iyo uhinze umushyitsi ukabwira Imana ngo Mana ndashaka kunyeza ukanunganya, Imana iraboneka. Haleluya, haleluya. Kabiri, Imana ibonekera mu cyubahiro. Iyo uyubaha, ukayubaha, ukayubaha, ukajya uvuga ngo icyubahiro ni cyawe Mana, wowe utuye ahirengeye hagati y'ibizima bine bihora biguhimbaza. Cyuba bizima bine bihora hayi cyubahiro cyawe Mana we, wowe utuye ahirengeye hagati ho bihora hagati. Mwanditse yaranditse ngo icyubahisha Uwiteka ni uko akinga ibintu, ajya abikinga. Ibintu udatunze si uko byashiranye Imana, biri mu cyubahiro cyayo. Ibintu udafite si uko byashize ku Mana, biri mu cyubahiro cyayo. Iyo tuyihimbaje neza, Imana ikorwaho ikavana mu bubiko ikarekurira umuntu wayo. Niyo mpamvu muri iki gihe cy'amashimwe Imana igomba kurema. Tera haleluya. Icya gatatu, Imana ikabonekera mu mashimwe ibintu yakoze. Iyo turimo tubivuga, tuvuga imirimo, tuvuga ukuntu yabanye natwe, yego, tuvuga ukuntu yagendanye natwe, tuvuga ukuntu yahagararanye natwe, tuvuga imirimo yayo, tuvuga ineza yayo, tuvuga imbabazi zayo, tuvuga aho yaduhagazeho, Imana iraboneka. Sinzi uko ubigenza, sinukubikora, icyo nzi nuko iyo utegetse biratungana. Hari ukuntu bikora iyo utegetse bigatungana. Tegeka mwami, tegeka mwami, tegeka mwami, tegeka mwami, ndakwiringiye Yesu, nizeye ijambo ryawe, kuko iyo uvuze rimwe gusa biratungana. Ndakwiringiye Yesu, nizeye ijambo ryawe, kuko iyo uvuze rimwe gusa biratungana. Hari ukuntu bikora iyo utegetse bigatungana. Hari ukuntu we, hari ukuntu bikora iyo utegetse bigatungana. Hari ukuntu we, iyo utegetse bigatungana. Hari ukuntu we, hari ukuntu bikora utegetse bigatungana. Wow, haleluya! Ufite haleluya ndayimuhaye nayitere. Taiwazikamoma beza adiwizika sone mapotiki dibi ele wasikidemeni adiwise nenosa. Dusoreze Zaburi ya 124 neta adoma abariyo dusengeramo pezi wizimai behavior takoze enekosirima ba azole genema atafokide why guys. Imana iri gutunganya ishimwe ryanyu, Imana iri gutunganya ishimwe ryanyu, Imana iri gutunganya ishimwe ryanyu. Pezana andifodigezima iravuze ngo nukuri nta mwotsi uzarigaragaraho, kuko ari Uwiteka uzi kurwana. Ahimbazwe yo kabyara, ashirwe hejuru n'Imana. Selemeni yabayizeho pek sikasone mande ovaibe lagando goza bia faibeba dezalo faibeza otika tandemoni adahizi kansone menia abazi kasote pela meni wazi kansone mabola kitegoni ya tezi goza tedavone mande katiaba taibe heza kotegene mima hezibini mwande kotiki debere wise shiniwa tako sikado oba ateketobe heni bize kando hobela esima tando faki beni wisaboni yawazi shikazala atoti devone mando kote de guys. Zaburi 124 pesi kasoma. Dufatanye twese tugendane. Niba uri hano wumva ineza y'Imana, hari ibintu tugomba gushinguza mu izina rya Yesu, hari ibintu tugomba kubaka mu izina rya Yesu, hari ibintu tugomba kwambura ubutware mu izina rya Yesu, hari amateka agomba gusibwa mu izina rya Yesu, hari n'ayandi Imana igomba kubaka mu izina. Kadusome mu izina rya Yesu. Turagendana umurongo ku wundi. Westify idemonte osalagi with the saloberia sikota epas we yego soke demande ya fais. Aha, yaba Uwiteka atari we wari mu ruhande rwacu, abari ko Abisiraheli bavuga none. Iyaba Uwiteka atari we wari mu ruhande rw'aba bantu bari hano, iyaba Uwiteka atari we wakubaye mu ruhande uyu munsi wa none, dushimire yahabaye, dushimire yahagararanye nawe, dushimire dozenemeni ya 5 BCK henesi kasoki biwinema peace. Aha, yaba Uwiteka atari we wari mu ruhande rwacu, yaba Uwiteka atari we wari mu ruhande rwacu, ubwo abantu baduhagurukiraga, ubwo abantu baduhagurukiraga, baba baratumize bunguri, baba baratumize bunguri, tukiri bazima, tukiri bazima. We hashimwe Imana yaguhagazeho, hashimwe yakubambiye ihema, hashimwe yakurinze iki gihe cyose, hashimwe ikikuramburiye amaboko, hashimwe yakomye mu nkokora imigambi y'abana b'abantu. Shedeza pediza loke posakuta men. Abantu nka babiri mbahaye haleluya bayitere. Shikezana peke sandonima. Ubwo umujinya wabo ubwo umujinya wabo wacanwaga kuri twe, amazi aba yaraturengeye, isuri iba yaradutembanye ubugingo bwacu. Imana ishimwe yahagaritse isuri y'abadayimoni, Imana ishimwe yakurinze kunywa urwagwa, Imana ishimwe yakurinze gutengwa, Imana ishimwe yimye abarozi inzira, Imana ishimwe yimye akagambana inzira. Tegeka mwami, tegeka mwami, tegeka mwami, ndakwiringiye Yesu, nizeye ijambo ryawe, kuko iyo uvuze rimwe gusa biratungana. Hari ukuntu bikora iyo utegetse bigatungana, hari ukuntu we, hari ukuntu bikora iyo utegetse bekasa letata shenema pase kosika paze nomema pise koselegi nemande tosibi wiri dryse pi anse kosaidi. Imana ishimwe, Imana ikikubambiye ihema, Imana ikiguhagazeho, Imana yakwimanye, Imana yaguhaye kubyara, Imana yaguhaye guheka, Imana yakugaburiye, Imana yagendanye nawe, Imana yakurinze ibitero, Imana yaburishemo imigambi y'abadayimoni, Imana yagukingiye, Imana yaguhaye ishimwe, Imana yakubase, Imana y'inyangamugayo, Imana ishobora byose, Imana izi kurwana, Imana idata. Imana idaterwa ubwoba, Imana idaterwa ubwoba, Imana idaterwa ubwoba no kwitwa Imana yawe. Imana ifite amaboko magari, Imana izi kurwana, Imana yihagije, Imana ishingura imbago z'abazimu, Imana yubaka, Imana yitamurura, Imana yigizayo imigambi yicakura, Imana ihagurutsa umuntu ikamushingira n'ubudahangarwa. Izamurira ibiganza, yihereza icyubahiro. Shelegansonema sharibisafo pesigasubi shelewastipai nevodezanoma peace. Aha. Amazi yihindurije, amazi yihindurije aba yaratembye ku bugingo bwacu, aba yaratembye ku bugingo bwacu. Uwiteka ahimbazwe. Oya oya. Igihe amazi yihindurizaga, igihe isi yari yagucanze, igihe umuraba wari ukomeye, igihe ibintu byari byayoberanye, igihe inshuti zari zaguteye umugongo, igihe utari ufite icyo ubwira abantu, igihe wari warwaye warembye, igihe abantu bari bakwibagiwe, igihe wari ubuze ukugenza, igihe inzira zari zasibamye, igihe wabonaga isi yagushiriyeho, turashimira Uwiteka utarabuze uko abigenza. Sinzi uko ubigenza, sinzi n'uko ubikora, icyo nzi nuko iyo utegetse biratungana. Hari ukuntu ubikora iyo utegetse bigatungana. Aha. Uwiteka ahimbazwe. Uwiteka ahimbazwe. Utaradutanze kuba umuhigo w'amenyo, utaradutanze kuba umuhigo w'amenyo yabo. Ndashimira Imana ko ugihari, ndashimira Imana ko tugihari, shimira Imana ko ugihari, shimira Imana ko ugihari, shimira Imana ko ugihari, shimira Imana ko ugihari. Bwira Imana ngo ndacyahari, bwira Imana ngo nubwo byagoranye ariko ndacyahari, nubwo byagoranye ariko. Aha. Ubugingo bwacu, ubugingo bwacu bukize nk'uko inyoni iva mu kigoyi, bukize nk'uko inyoni iva mu kigoyi cy'umugoyi, cy'umugoyi. Ikigoyi kiracitse, ikigoyi kiracitse, natwe tuvamo turakira, natwe tuvamo turakira. Ufite haleluya nayitange, ufite haleluya nayitange. Kuko uyu munsi wa none Uwiteka yongeye guca ibigoyi by'abagoyi, Uwiteka yongeye gusobanya imigambi yabo, Uwiteka yongeye kuvunagura amacumu. Wavunaguye amaboko y'ibitavuga Imana, ibyo uherutse kunkorera binkoze ku mutima. Wanyuranyije amaboko ibyo uherutse kunkorera binkoze ku mutima, binkoze ku mutima. Mwami ibyo wankoreye binkoze ku mutima, Mwami ibyo wankoreye. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Iyanyuranyije ibya cya gihe yongera inyuranye n'ibiriho none, iyaguhagazeho cya gihe yongera iguhagarareho none, iyabambye ihema cya gihe yongera ikubambira ihema, iyavuguruje ya migambi yongera ivuguruze n'iya none. Haleluya. Tanazagideba. Imana muyikomera amashyi. Ariko ijambo rya nyuma kuri uwo murongo ni iri: Gutabarwa kwacu, gutabarwa kwanjye n'ukwawe kubonerwa mu izina ry'Uwiteka, bibonerwa mu izina ry'Uwiteka waremye ijuru n'isi. Waremye ijuru n'isi. Ndashaka kuguhanurira, ndashaka kukubwira ngo muri uru rugendo rw'ishimwe Imana ikuzaniye ubundi butabazi, kuko ariyo yaguhaye kubaho. Iyo itaguhagararaho ntabwo hawe haba hakibukwa. Ariko Uwiteka ashimwe utaragutanze kuba umuhigo w'amenyo. Azelaspi fola azikasobegi mela apese kosimema pase overlice. Ndikumva ijwi rimbwira ngo dore Imana iravuguruye kandi yubatse ubuzima bwawe, ihinduye icyerekezo kugira ngo ikuremere ishimwe. Ndikumva ijwi rimbwira ngo hari abantu Imana ikuyeho icyo bita igikombe cy'ibidandabiranya ngo yongera kubasetsa. Ndikumva ijwi rimbwira ngo umubabaro warutinze ku bantu Imana irawirukanye. Ndikumva ijwi rimbwira ngo dayimoni wo kwiyahura yarateye abantu kubera ibibazo, ariko Imana imanutse kurwanirira abantu bayo kugira ngo ibaremere ihumure. Mana tuyikomera amashyi. Bigira impamvu yo kuyegera, zaririmbi zo kunesha, ngeze ku musozo w'urugendo, ntabwo nzicuza kugukurikira, mfite impamvu zibifatika. Ntabwo nzicuza kugukurikira, mfite impamvu zibifatika. Erega agakiza kawe Yesu kampinduriye ubuzima, wangize icyitegererezo cyuhiriwe hagati y'ibimiga. Undi ufite haleluya nayitere. Uyu mugoroba Imana ihagurutse ihembe ry'agakiza ryawe, Imana igutsindira ababisha, Imana yigizeyo ibyakuvana imbere yayo ikangara igicu cy'abadayimoni. Komera Imana amashyi. Iyaba Uwiteka atari we wahabaye, iyaba iyo atahaba gusa, iyo atahagoboka, iyo atahaseruka, iyo atahahagarara, iyo atagukingiriza, ntabwo uba ugihari, ntabwo uba ukivugwa, ntabwo uba ukireba, ntabwo uba ukibwira abantu imirimo y'Imana. Turashimira Imana yatubambiye ihema, turashimira Imana yahagararanye natwe, turashimira Imana yagiye itwigiza imbere uko bukeye, uko bwije, uko bukeye, uko bwije, uko bukeye, uko bwije, uko bukeye. Shaka ngo dusenge, ngira ngo dusenge, ndifuza ko twasenga. Shedeberia zalake palo omeni gavo hsp. Mwene data umaze kutwigisha, ngwino hano, gera hafi, ntago nzi aho ngaho, ngwino za wihuta. Shedemeni gas pray the for the ma nebi ezekoti ki. Ibintu by'Imana bikorana n'abadapinga, abapinga barasigara, abapinga barasigara. Uyu ni umunsi wa gatanu, ni umunsi w'ubuhanuzi, ni umunsi wo kumva Imana, ni umunsi w'impinduka, ni umunsi wo kubwira Imana ngo hari ibyo wakoze, hari n'ibyo ukwiye gukora. Ni umunsi wo kwimura ibicaniro by'abadayimoni, ni umunsi wo kuzamura ibendera ry'ubusinzi, ni umunsi wo kubwira Imana ko yakoze imirimo, ni umunsi wo guhagarara n'ishimwe ry'icyo Imana yakoze. Haleluya! Icyiza cy'umunsi mwiza ugusigira inkuru yishimye, nakuye amaso ku by'isi nayerekeje ku biri hejuru, ntabwo nzicuza kugukurikira, mfite impamvu zifatika, ntabwo nzicuza kugukurikira, mfite impamvu zifatika. Oh, ntabwo nzicuza, ntabwo nzicuza, mfite impamvu zifatika, njye mfite impamvu, mfite impamvu, impamvu zifatika. Burya hari impamvu, hari impamvu, impamvu zifatika. Zafata umugisha Imana bigira impamvu yo kuyegera, zaririmba izo kunesha, ngeze ku musozo w'urugendo, ntabwo nzicuza kugukurikira, mfite impamvu turirimbane. Ntabwo nzicuza, ntabwo nzicuza kugukurikira, mfite impamvu ntabwo nzicuza, ntabwo nzicuza kugukurikira, mfite impamvu ntabwo nzicuza, ntabwo nzicuza. Tera haleluya! Iri kuvugana nawe ngo yaje kwitsa imisozi kugira ngo ishimwe riboneke. Yaje kwitsa. Gira gutyo ukuboko uvuge ngo hari ibyo iri bwitse none, hari ibyo iri bucecekeshe, hari ibyo iri bwicaze. Fole gazbi taselo pika sika. Gira gutyo uvuge ngo hari ibintu iri bwitse, hari ibintu iri bucecekeshe, hari ibintu iri buvunagure, hari ibintu iri bwigiseyo, iri bwigiseyo, iri bwigiseyo, iri bwigiseyo. Ninde ufite haleluya ngo ayitere? Shera poska fot pi wi ta ka so la pi ta la te lo kita. Avala gandova ya zangova kandova riuta eza sa sa he mino mino witware gahunda shele wenda mai mikaso be mai tifo pedi nini 5 is ko ijya ona cyangwa iyo biganiye guca mu nzira ijya mu ijuru, ntabwo zacozwa incamugongo. Nyamasheke bari ku murongo baza berekeza hano. Ijwi rirambwira ngo yemwe ipfunduriye abantu bayo ku gaseke kugira ngo abatari abanyembaraga ibahe imbaraga, abari bakennye ibakenure, kandi ngo yemwe wari ubuze amahoro ntayakira avuye ku Mana. Sheradeba sipaso hesi wadegodiaba namboneta kifo modestimenma. Haleluya, haleluya. Ufite haleluya niyongera isamure. Uno iyaba Uwiteka atariwe, iyaba atariwe wahabaye, iyaba atariwe wahabaye muri urwo rugo, iyaba atariwe wagukingirije sha, iyaba atariwe wakurinze kuva muri urwo rugo, iyo atakubambira ihema, iyo atavuguruza imigambi y'incakura, iyo atica iyo migambi y'abadayimoni, uba warasebye. Turashimira Iyera, turashimira Iyera, turashimira Iyera, turashimira Iyera. Ujya mu ijuru we aiya bewakobawe nimunyihorere. Mana muyishimire barakore. Haleluya, haleluya. Nabonye hano umuntu umaze ukwezi atajya mu bwiherero, Imana irambwira ngo irashaka kumuha ubuzima. Uwo nguwo tugiye kumusengera mu kanya. Nabonye undi muntu wumva mu mutwe wagira ngo bari gusukamwo amazi, Imana irambwira ngo iramukiza none. Nabonye undi muntu hano uryama kumva abuze amahoro, Imana irambwira ngo ni ukuri guhaye amahoro, isohoye dayimoni wawe. Nabonye undi muntu hano amajwi aramutera, Imana yambwiye ngo ni ukuri ayo majwi y'abadayimoni yashakaga kugusaza, Uwiteka yigisheyo. Nabonye undi muntu hano boherereje icyo bita inyatsi, icyakozeho cyose nta na kimwe kimuhira. Imana yambwiye ngo nigupfumbatije umugisha wawe abadayimoni batwaye. Nabonye undi muntu hano Satani yima ibyishimo byo kubyara, Imana irambwira ngo n'Uwiteka ugomoroye imigisha aguha no guheka kuko adakoze isoni. Nabonye undi muntu hano anibeza kote pi reva atasbi we asekosigo pe ataidi utakeguka, iyo yegutse arwara umugongo ugahoraho, ahora yumva arembye. Imana yambwiye ngo mubwire ngo igukijije none ahangaha nta kindi irebyeho, ni umunsi w'amashimwe. Iravuze ngo nawe ikuremeye ishimwe. Ndashaka kugira ngo dusenge. Murama ibi bintu ngiye kubasaba, murabima. Icya mbere mubike imitwe, cya kabiri muhumirize, cya gatatu waguye n'umuntu utarakizwa babanze bazamura ibiganza, kuko tugiye kubwira Imana ngo iyo ataba wowe ntabwo tuba duhari. Muntu waguye n'udakijijwe aho ari wese azamura ikiganza. Leda bize kotite soma. Umuntu waguye n'umuntu udakijijwe zamura ikiganza ahantu uri. Subiremo, umuntu waguye n'umuntu udakijijwe zamura ikiganza. Yesu arashaka kuguha impinduka, arashaka kwica imigambi y'icakura. Yego rata, yego nimuzamure, muzamure Yesu abarebe neza, Yesu abiteho, Yesu avunagura iyo migambi yose y'abazimu n'abadayimoni. Abantu mwese bakuru hatari mwabana nimuhaguruke muzano mbasengere, twirukane uwo mwuka w'abazimu, twirukane iyo mbaraga y'ikuzimu, twirukane abo badayimoni. Imana ihindure ubuzima bwawe, Imana irwanane nawe, Imana ihagararane nawe, Imana igukingirize. Umuntu wese wazamuye ikiganza n'uwari ugiye kukizamura, mwese nimuhaguruke muze hano. Havuyemo abana bato hoya, haza abantu bakuru guhera ku myaka 13, 13 abari bo baza 13 kuzamura. Mwihute cyane muhagarare hano, mwihute cyane hano. Waguye n'utakijijwe, waguye n'udakijijwe, Yesu arashaka gutanga impinduka, akabaha agakiza, akabaremera amateka, akabubaka bundi bushya, kugira ngo nawe ubone kumugisha, kugira ngo nawe ubone kumpinduka, kugira ngo nawe witwe izina rishya, kugira ngo bashumba muze, bashumba muze, dore umwanya wacu n'uyu nguyu. Impamvu Imana yatuzanye niyi shiri wase bariwa taze wode biri asanuma. Kadusengere aba bantu b'Imana. Hanyuma mwebwe nta bandi basigayemo, nta basigaye, nta gusigaye, ntusigaye. Wikwiyima amahirwe Yesu yaje, wikwiyima amahirwe Yesu yaje, wikwiyima amahirwe. Ngwino winjire mu rugo rw'Imana, ngwino uve muri izo ntege nke, ngwino dayimoni yaguhigaga ihunge, ngwino Imana iguhe izina rishya, Imana ihindura ubuzima bwawe. Waje wirwana n'umutima, haguruka cicyo kiziriko mu izina rya Yesu, Yesu akubohore. Ngwino, reka niba utaje reka dusengera abangaba, hanyuma mwebwe mwaje mweguke tuvugane. Mupfukama ariko mwegutse. Iyo umuntu aje kwihana iyo ni intambwe imwe, ariko kubigumamo nibyo bikomeye. Yego, kugira gute? Kubigumamo nibyo bigize gute? Cyambere rero ni ukujya mukunda kuba mu materaniro. Yego. Cya kabiri mugahindura inshuti. Mugahindura iki? Ubu tugiye kubabwira amagambo musubiramo, nimumara kuyasubiramo uyu mushumba abasabira Imana imbabazi n'imbaraga, hanyuma mukomeze urugendo. Ibindi barabibabwira hariya, mushumba w'itorero ndi kumureba. Yego, muri kubyumva? Mugiye kuzamura ikiganza gutya cy'iburyo, kandi muhumirize ku maso, kandi muvuge cyane, musubiremo cyane. Tala adone kitagobiba tafonema. Ndikumva umuntu wasigaye mwari ririya teraniro afite ikibazo cy'abadayimoni bahora bamutwara ubwenge. Manyirambwiye ngo nutaza kwihana hano nubundi ntago biri kubukuveho, ariko nuza kwihana hano Imana iraguha ubuzima, kuko abadayimoni bahora bagutwara ubwenge, kandi barashaka kugira ngo uzaburirwe irengero kubera abadayimoni bakujyanye bakaguta ahantu batazi. Waje hano Yesu akakugira neza. Reka tubwire abangaba baje, woweho watinze, niba wiyumva uze hano Yesu agukize akubohore. Subiremo muhumirije kandi, Mwami Yesu, ciye bugufi imbere yawe kugira ngo mbabarire. Ndi umunyabyaha, ndi umunyangeso mbi, nakoze ibyaha byinshi, nakoze ibikubabaza, nagendeye mu ngeso mbi, nabaye umunyantege nke, nagendeye mu bidasobanutse, nishe indangagaciro z'abana bawe, ariko guhera none ndagusaba imbabazi, ndagusaba imbaraga, ndakwinginze ku byaha byanjye, ku ntege nke zanjye, aho nacogoreye, aho nabuze ubwenge, aho nagenze nabi hose umbabarire, unyeze, untunganye, unkureho ingeso mbi, unkureho ibidafite umumaro, unkureho ibyaha Satani yanteje, unkureho imyuka yose y'abadayimoni yagiye inyoshya gukora ibizira. Kandi guhera none naciye impinduka, ndakwinginze kuri izina ryanjye mu gitabo cyo kurimbuka, urishire mu gitabo cy'ubugingo. Imirimo yose y'umwijima Satani yankoreshaga ndi mu butamenya, ndayihannye, ndayiretse, nyivuyeho, ndahindutse, mbaye umwana wawe. Amateka yanjye nahinduke guhera none mu izina rya Yesu, amen. Mushumba n'abasengere. Mana Data wo mu ijuru, turagushimiye uyu mwanya mwiza. Ijambo ryawe rimaze gutambuka kandi rigeze mu bagaragu n'abaja bawe. Ijambo ryawe ni imbuto, iyo ribibwe mu ntabire nziza, mu murima mwiza, rishobora kumera kandi ryamera rikera, kandi izo mbuto zikazagira umusaruro. Aba bantu ni umurima mwiza ubibwemo ijambo ryawe, kandi ijambo ryawe rimaze kugwa muri uyu murima. Turasenga kugira ngo rishobore kumera, rishobore kumeza imizi, rishobore gukura, imbuto zizashobore kwera. Aba bantu bawe Mana, turaba kugira ngo ube ibyo bagucumuyeho, aho batagenze neza ubababarire, bicujije ibyo bakoze, bicujije kwiyobagiza kwabo, bicujije ubuyobe babayemo, bicujije ibishuko bagiyemo, ibigare bagendeyemo bidafututse. Mwami Imana, kubana n'abadakijijwe, ibyo byabajyanye kure yawe, bituma bagucumuraho. None bagusabye imbabazi Mana, bababarire, kuko bagusabye imbabazi. Abagabo n'abagore, abasore n'abakobwa bagusabye imbabazi, bababarire, ubandukure mu gitabo cy'urupfu, ubandukure mu gitabo cya Satani, ubandike mu gitabo cy'ubugingo, mu gitabo cy'ijuru cyo wanditsemo abakiranutsi bawe. Ubwo uzagaruka ukavuza impanda yawe, aba nabo bazakumve, bazagusanganire. Turagushimiye Mukiza wacu, turagushimiye Mwami. Izi ntama zawe zijye mu zindi, kandi zijye mu rugo rwawe, zirishe ubwatsi bwiza, zivane kunywa ibirohwa, zivane kurya ubwatsi bwanduye, zize kurya ubwatsi bwiza, kandi zize kunywa amazi meza, zishire mu rwuri rwawe Mana. Turagushimiye kubyumvise, kaba bose ubakijije kandi wahinduye kwitwa abana bawe. Ntibazasubira inyuma ukundi, ahubwo batangira urugendo rugana mu gihugu cyo mu ijuru. Tubasaba Imana twizeye mu izina rya Yesu, amen. Twese iteraniro tugiye gusengana, tubwire Uwiteka ngo yaba atari wowe, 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 yaba atari wowe. Muhaguruke dusenge. Shimira Imana yahagararanye nawe, shimira Imana yabanye nawe, ushimira Imana yaguhagazeho, shimira Imana yakurinze ibitero uzi n'ibyo utazi, by'abantu bazi n'ibyo batazi. Shimira Imana yakubambiye ihema, shimira Imana yitamuruye, shimira Imana yarwananye nawe, shimira Imana yakojeje isoni imigambi y'incakura. Ushimira Imana yahagararanye nawe. Mwami Yesu Kristo, turagushimiye. Uri Imana yo kwizerwa, uri Imana y'imbaraga, uri Imana y'inyamaboko, uri Imana yahagararanye natwe. Turagushimiye ko wadukingirije, ko watubambiye ihema, ko warwananye natwe, ko waturwaniriye, ko wigaragaje. Ayiwe, izina ryawe nirihimbazwe, izina ryawe nirihimbazwe, izina ryawe nirihimbazwe. Turagushimiye, waturinze ko butugoroberaho, waturinze gukorwa n'isoni, wagiye udukiza imigambi y'incakura, wagiye witamurura, wagiye uhagarara natwe, waturinze kugwa mu nzobo. Pazalagando faibirwe shala santo tegezalo. Aba bose baragushimiye, aba bose baragushimiye. Iyi ni imirimo yawe, aba ni abaja bawe, aba ni abagaragu bawe. Twibutse imirimo yawe, twibutse ko watubambiye ihema, twibutse ko waduhagazeho, Twibutse ko waturengeye, twibutse ko waturize gukorwa n'isoni, twibutse ko wadutabaye, twibutse ko watwubatse. Shanda goza kitabalo fala atosemeni yaba shakise kote ginema. Wabanye natwe Mana, wahagararanye natwe, waritamuruye, warigaragaje wa asenemenia. Tugushimiye ko tugihagaze mu buntu bwawe, tukirinzwe n'ineza yawe, twicaye mu mashimwe, twicaye mu mirimo yawe, twicaye mu mirimo yawe, twicaye mu maboko yawe, turi mu biganza byawe, turi mu mirimo wakoze. Waburijemo imigambi y'icakura, wigisha y'ibitavuga Imana, wacyashe ikirere cy'abazimu, ijoro ryari ryabuditse, wahagararanye n'abantu bawe. Sada zada kosikadola pala denomene apiseforia asekote gide gone minima pase none meni kise bini wizia asekosigide bonima pase kosela galo ebi. Imana ishimwe cyane, tutasekosa kiteba. Twongeye gukoma mu nkokora imbaraga zabanye natwe, nisongere zibane natwe, amaboko yabanye natwe niyongera abane natwe, iyahagaze hamwe natwe niyongera ihahagarare, iyatubambiye ihema cyagihe niyongera tubambira ihema, iyarwanye n'ibitero bya mbere niyongera ibirwanye nonaha, iyavugurusha imigambi y'icakura yongera ivuguruse n'iyindi, iyaduhaye ishimwe yongera ituremere ishimwe, iyatumye impundu zivuga yongera itume impundu zivuga. Haleluya! Tugukomeye amashyi ukuri nyaguhora ku ngoma, urubwugamo bwacu nedalaispisalo obriyasika. Akoze Yesu, mu izina rya Yesu, amena. Babandi navuze bafite ibibazo by'uburwayi, n'umuntu ufite ikibazo mu maguru nawe ahaguruke. Shapize nopeda la koteregando fibri asdobe edamonia fokeza lokitibiwi. Umuntu ufite ikibazo cyo guhora abyara buri gihe yabyaye umwana amubonaho ikibazo, Imana irambwiye ngo irashaka kugukiza uwo mudayimoni, kuko irashaka gutanga ishimwe kandi rikaba ishimwe rihoraho. Hadezi kose minima, haguruka rero tugusengere. Imana yakwibutse, Imana ni inyangamugayo kandi igira neza. Eda tokedaboni for a person with be antosele abinwe ba asoligi wizima. Amina. Tugiye gusengana n'abo bantu navuze, kandi buri wese aho bishoboka uhafate, aho bishoboka uhafate. Mana yacu mu izina rya Yesu, tumenaguye ibi bitero, tumenaguye izi mbaraga, turi mu rugendo rw'amashimwe. Rangiza n'iki tugushime, kuraho n'iki tugushime, menagura izi mbaraga tugushime, irukana uyu mudayimoni tugushime, kuraho iyi migambi tugushime, burizamo izi mbaraga mbi, turananiza iyi myuka mibi, turirukana imbaraga z'ikuzimu katika jina la Yesu. Pepo katika jina la Yesu, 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 pepo katika jina la Yesu. Ndahamagara umuriro w'Imana, ndahamagara imbaraga z'Imana, dirukane imigambi y'abasimu katika jina la Yesu. Ndahamagara imbaraga z'Imana zimwe zubaka umuntu akubakika. Turarema bundi busha, turahagarara mu cyiciro none ahangaha cyo gushima Imana no kwakira imbaraga zimenagura igicu cyose cy'abadayimoni, ibyakorewe ku ifoto, ibyakorewe ku mazina ye, ibyakorewe ku myambaro, ibyo bahuheye, ibyo bateze. Toka, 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 toka. Turabimenaguye mu mbaraga z'amaraso ya Yesu. Twakishimwe nonaha, ducecekesheje ibyamufataga muri uyu mutwe, duhagaritse izi mbaraga zamufataga mu mugongo, aya maguru n'aya mazima. Ashadoka sopia, uyu mutwe nugira ubuzima, uyu mugongo nube muzima, aya maguru nabe mazima, mu nda he nihabe hazima. Etasokite boreya niyakira impinduka nonaha, imbaraga z'umwuka wera nizimutwikire nonaha, ibyamuvanaga mu buntu bwawe. Dayimoni w'ibisazi ndagutegetse hagarara, dayimoni wamuhigaga ndagutegetse hagarara, dayimoni w'ubwoba ndakwirukanye muri uru rugo. Putoka, putoka, putoka. Urakoze kukugira neza, urakoze kukuri Imana, tugukomeye amashyi Uwiteka, uhimbazwe. Umuntu wese wizeye imirimo y'Imana natere haleluya. Umuntu wese wumvisha Imana nahaguruka atere haleluya. Umuntu wese ukunda Imana nahaguruka atere haleluya.